Yes. Yep. Kigali irafashwe. Kigali irahiye. Icyo utabona ni iki? Umuhungu Bruce Melody nyuma yo kwivira muri Nigeria, muri Kenya, muri promosiyo ya album ye Colorful Generation, ubu aje gutanga impano ya Saint Valentin. Yes. Ese muri tayari kurya show Saint Valentin imeze gute hirya no hino? Ese abakunzi banyu mwamaze kubapfunyikira amakado cyangwa shaka tukurangira nshobora gupfunyikisha kado? Ese umukunzi wawe waba umwemera sana cyangwa ufite babiri ejo murakora hide ku ma stati ya WhatsApp? Abantu muzakora hiding ndabashure cyane, abantu mubeshya abakobwa mwese ndabaramukije, ariko by'umwihariko nanone nashuhuje abantu rwose mutabeshya abakobwa, mubagaragariza urukundo nyarukundo. Bruce Melody yiyemeje kubahereza impano ya Saint Valentin, abakubita umuzigo, abakubita beat, abakubita best track ariyo yitwa Oya. Araza gushyira hanze video y'indirimbo bita Oya Masaya, we are just say my own Yes, nyanga muri background nakayirimbo rwose kagenda gake kandi kari mu bwenge mbigagara. Bruce Melody ikintu kijyanye n'umuziki mu kimumurekere ni munyakazi nk'uko everyday abivuga, avuga ati Jenny tuwe munyakazi cyaza ni munyakazi kabisa. Akona kayimbo rwose yageneye abantu bakundana ku munsi wa Saint Valentin. I hope you enjoy it. Yes. Jago rwose umuragenda enjoyinga Colorful Generation. Yes. Yep. Kigali irafashwe. Kigali irahiye. Icyo utabona ni iki? Umuhungu Bruce Melody nyuma yo kwivira muri Nigeria, muri Kenya, muri promosiyo ya album ye Colorful Generation, ubu aje gutanga impano ya Saint Valentin. Yes. Ese muri tayari kurya show Saint Valentin imeze gute hirya no hino? Ese abakunzi banyu mwamaze kubapfunyikira amakado cyangwa shaka tukurangira nshobora gupfunyikisha kado? Ese umukunzi wawe waba umwemera sana cyangwa ufite babiri ejo murakora hide ku ma stati ya WhatsApp? Abantu muzakora hiding ndabashure cyane, abantu mubeshya abakobwa mwese ndabaramukije, ariko by'umwihariko nanone nashuhuje abantu rwose mutabeshya abakobwa, mubagaragariza urukundo nyarukundo. Bruce Melody yiyemeje kubahereza impano ya Saint Valentin, abakubita umuzigo, abakubita beat, abakubita best track ariyo yitwa Oya. Araza gushyira hanze video y'indirimbo bita Oya Masaya, we are just say my own Yes, nyanga muri background nakayirimbo rwose kagenda gake kandi kari mu bwenge mbigagara. Bruce Melody ikintu kijyanye n'umuziki mu kimumurekere ni munyakazi nk'uko everyday abivuga, avuga ati Jenny tuwe munyakazi cyaza ni munyakazi kabisa. Akona kayimbo rwose yageneye abantu bakundana ku munsi wa Saint Valentin. I hope you enjoy it.
yes ngiyago rwose muragenda munjoyinga colorful generation. Yes yep Kigali irafashwe, Kigali irahiye, icyo utabona ni iki? Umuhungu Bruce Melody